Batabawe n'abakomeye, RUDA niyo yazabarengera. Naho tutagiye kurahira ngo tubarindire umutekano abo bana, abo bana tumenye n'abo ari bo, bazanabarurwe mu gihugu, bamenye inkomoko y'ababyeyi babo. Abenshi ntibanabaruye. Kuko bamwe batinya kujya kwibaruza, kuko navuga ati: "Njye mama yambwiye ko umuze ari generali." Generali Turagara, Generali Kabarebe. Nimvuga ko data ari generali kandi bakaba bamuzi akomeye. Aza nabimenya ko namuvuze, azawungeta mama, nanjye amungeta. Kandi mama ndamukunda, yandwanyeho, bakirwanaho, reka mbyihorere. Mwana akagenda abyihorera kubera abumvaho n'ubukinduzi, abumvaho n'amakarikari. Ariko bafi nanjye icyo nibaza, abo bari aho baragangamye. Bari aho baragangamiye abo bana. Nubwo babayeho baryamiye amajanja nabo. Ahubwo njye ikibazo mfite, hari abagore babo bita ngo ni abagore b'isezerano. Abagore b'isezerano abo babo. Babana basezeranye. None se abo babana basezeranye, abana babyaranye nabo b'abagore babo b'isezerano, njye nabita ibinyange. Impamvu nabita ibinyange, bazi ko ari bari bonyine, ntibazi ko inyuma yabo hari abandi. Ubajije barumuna bawe ni bande? Barumuna bawe ni aba. Tubana aha ngaha. Ni aba ngaba tubana none se nabo. Nta bandi? Nta bandi hanze aha, hirya no hino, no hanze y'igihugu, n'imbere mu gihugu, mu turere hose. Arakubwira ati: "Njyewe abari hanze ntabwo nzi." Ntabwo Ese mbizi. papa, Ntabwo ko batigeze babimbwira. Ntabwo tuzi, Uretse ntibahari. iyi mitungo ni iyanyu, kuko nta wundi muyisangiye mutavukana kuri papa. Bati: "Yava ese ko batamutubwiye?" Noneho umunsi yapfuye, baba bari kubarura imitungo, bakabona ishyano ry'abana bose riratondekanyirira aho. Niho hava bwa bukingizi wavuze n'amashyari wavuze. N'amashari, inzika n'inzigo, no kuryana kw'abana, n'usubiranamo n'abagore nabo bakabwira abana ngo umugore mukuru urabona abariye bariya abana b'umugore mukuru, urabona bigwizeho byose, kandi mwese papa wanyu yarababyaye, ibintu nk'ibyo, mwe ntacyo babamariye. Abo bana bagakurana inzika n'inzigo, yaba generale ejo bundi agahita ahitana rwa muryango. Byayo nakubwiye, FPR yazi iritura, irimbura, nawe akazabarimbura kandi bavukana ari bene wabo. Mbaho urugero rw'abo bazi. Nk'ubu nk'umunsi uyu mugabo ufite umuturirwa mu mujyi bita kwa Rubango. Kwa Rubangura. Rubangura, uzi ko ikibazo kiri mu muryango we, hari umuryango yabanaga nawe yasigiye imitungo, ariko n'aba bandi yagiye abyara ku bandi bagore, ku bandi nabo baraza bakavuga ati: "Ese twebwe?" Baza ku mugore mukuru wa Rubangura bakamubwira: "Natwe ni Rubangura watubyaye." Kandi birazwi. Mutumenye, yego. Bityo rero, namwe mumenye ko turi abanyu. Mugabanya umutungo, natwe turahari. Mugire icyo Natwe turi abana ba Kanyarengwe koroneri, mutumenye. N'umutima we, ariko amategeko natwe tuzi ko duhari, ariko hari ibyo wavuze ko bikururana, bikabyara ibibazo tubonamo, kuko umwe amategeko. Araza aravuga ati: "Kuki we ufite inzu, njye nkaba ntarize, we warize mu kigo cyiza, njye ntarize?" Kandi twese twarabyawe na papa umwe. Ari byo aba ukwiye kujya kurahira. Mwiriye kujya kurahira kugira ngo nkemure aya madidani yose ari mu Banyarwanda, abakuze n'abakiri bato, ibitsina byose. Impamvu mbivuze, ingero turazifite nyinshi. Ingero imbere mu gihugu no mu mahanga, n'abambasadazi bari hanze bagenda batera abakobwa inda mu mahanga, naho hose dufite abasirikare bagiye muri misiyo izi zo hanze, hose basiga babyaye abana. Ariko ubundi muri DRC, Sudani, hose, Mirobu, hose. Uzi abana b'abasirikare n'abasirikarekazi bari Kongo DRC bavukiyeyo? Ngewe hari abo nzi bafite abana babyaye ku ruhande. Babyaye ku ruhande. Abo hari abo tuzi. Ariko se uwamubaza bati: "Ko wabashije gutera abo bakobwa barenze umwinda?" Barenze barindwi, barenze 10, mukabatera inda, mukaba mwarabyaranye. Mukaba mwarabyaranye. Warababyaziza abana. Abo ni abo tuzi. Abo ni abazi. Ubu igihe nikigera, hakaboneka n'abandi bo ku ruhande. Ah, oya, aho urihuse. Ndihuse. Njye nakubajije aho ko hari abo tuzi barenze umwe. Ubu waperereza neza, yasanga nta wundi w'umugereka. W'umugereka wagizwe ibanga tutazi ufite. Wowe ubona ko umuntu yagira Wenda yarabageneraga imitungo cyangwa yarababibyemo ubwoba: "Nimuzabivuga nzabarimbura." Ese barafite, tubipereje neza tuzasanga nta bandi afite. Ahubwo tubiperereza neza tugasanga hari abandi yari afite, byo cyakemuka gute? Icyo gituma RUDA ikenerwa kujya kurahira ikemura ibyo bibazo, kuko tuvuze umuti, aba FPR Inkotanyi bahita bajya kuwunywa. Ntiwabonye ko abantu batangiye gushingira bakurikiza ya gahunda ya perezida wa RUDA, ko tuzashingira abenegihugu no muri Zambia? Uwo mushinga batangiye kuwukoresha muri Zambia, bahuza abakobwa n'abahungu kubashingira kugira ngo barwanye umuco wo kugomerwa. Ntibaze kumbaza ko mbaha uburenganzira. Ahubwo abo nabo batangiye muri Zambia. Oya, binasobanuke yuko Yego. Ibyo ngibyo, umuntu ujya gusambana, reka rero tubyita kuko Gukubara. Umuntu ujya gukubara. Akubara hirya no Ajya hino mu gukubara. bakobwa bose abahungeta. Wavugaga. Ababibamo abantu. Abapolisi nabo bavuge n'abadaso Uretse gato. ba gitifu Abo bose, abo nyine abakuru iyo agiye b'uturere, gutwara- b'imirenge, Uretse iyo agiye b'utugari. guhungetaho, Abakuru ba FPR Inkotanyi Uretse- bakemaye. Yita ko abanza kureba ngo uyu ngo ni uwo mu buhe bwoko, cyangwa we ikiba kimujyanye ntiyita icyo uri cyo, mpfa kuba. Oya, icyo areba ni igitsina gusa. Kandi ikindi Aho uvuze nibyo. Eh, Kuko hari abantu bavuga bati kuko abantu hari bashaka abantu bemera- kumbwira ngo hari abantu ngo bemera bati, ahungeta ngo ubwoko twarya bumwe. imbwa, ngo yarya Ngo yarya inzu. Ngo ngewe Oya, ntabwo ngo- ku bintu by'ibitsina ibyo twarabiverifiye neza Mu byo neza neza. Ahubwo avuga iyo bishyitse mu gutereka mu mago, Kuvugira hano. Areba ba bandi. Areba Mu babo. busambanyi bwe. Mu busambanyi bwe ahera ruhande nk'amayogi, None se ashakamo ibijumba. nidusanga abajenerali Nidusanga abajenerali bateye inda abakozi bo mu ngo zabo, barateye inda abakozi bo mu ngo zabo, Abakozi bo mu ngo kandi zabo baturuka bava mu ntara, muri rubanda mu bakari mu nda, batari abo muri FPR ngo baba bavanze. Baba bavanze. Nta witanga avuye muri kare, urapfa kuba ufite ubushake bwo gukora akazi. None se ubu nta kibazo ujya wumva hano mu Rwanda kigeze gusakuza, abakozi bo mu ngo bavuga bati: "Njye naryamanaga n'umukoresha wanjye"? None se Abo ntiyarimo bakoresha ababyaranye nabo? Noneho uravuga ibyo, abakapita bubakisha amazu bose, abenjeniyeri, abana bari ku masansi, bavukira ku masansiye muri ayo magorofa bubaka muri izo nyubako, abo bose twabakozeho ubushakashatsi. Bandeke njye kurahira nkemura ibyo bibazo. Ngewe n'ikintu kinanira n'impungenge gikaze, ku mugani wawe, iyo ageze ku gitsina ntatoranya. Oya, yageze ku Upfa kuba gitsina ntatoranya, ariko yajya gutoranya uwo ashyira mu rugo kubana nawe, gusezerana nawe, agatoranya akurikize abacu, abacu, abacu. Kandi mu kubateramo inda babibamo, ntakurikiza abacu, abacu, ahera ruhande. Ubwo buryo bwo kurimbura abantu cyangwa kweza abantu bakavuka bakororoka, abororereye mu bandi, abagize pépinière, icyo kibazo kigomba gusobanuka. Ahubwo se barafite ikindi kintu kinantangaza ko ukwiye kujya kurahira. Tugomba kujya kurahira. Jewe ndakwibariza nk'umuntu wari mukuru. Urana tuvuge Inkotanyi z'u Rwanda n'abafaransa bafata kino gihugu, nk'ubu twari tugeze kuri kano gace ka Kanombe, abasirikare baje, nubwo bavuga ngo hari abafande mukuru ngo yahamagaraga ku biti ngo bagiye guhungeta, ndetse niyo mufashe inzu mugasangamo abantu, Abantu. Ntiyarimo abantu, iyo basangagamo abantu b'igitsina gore, Kandi bo bari bahitaga basigaye babasambanyiriza. Kenshi abagabo babishe na basaza babo, None se byaba babajyanye tuvuge mu dufashe iriya Nkotanyi, nzu, mu gisirikare. dufashe iriya nzu. Abandi bahunze. Ugasangamo Turayifashe. abakobwa Dusangamo abantu n'abamama urambwira ababyara. ngo urambwira ngo Abakobwa barahungetwaga, na nyuma abandi bagaca ku ruhande bagahungeta ba mama babo. None se, Ntiwabibonye kwa Mukuku hariya, umugore we, umugabo bamujyanye muri gereza, umugore baramuhungeta, ba FPR baramutwara. None baduka no mu bana uwo mugore yari yarabyaranye na Mukuku, nabo barababyaza, bituma abo bana bateka n'utwo twana twose. Izo zose ni ingero tuzi bahungese abenegihugu. Pasipari yitwa Imana w'Umukarutaro. Pasipari yabaye umusirikare wa FPR. Iyo ari umusirikare wa FPR. Wabaza wasanga ari abwenge n'abafite Abana yabyaye ku ruhande, nimba abafite bari mu kiconfinement, abo Ariko bana barahari, ariko barahari. Bahari. Barafashwa. Aho ariko barahari. Barahari. None niba bahari, uriya mukobwa mukuru Ngabire, uwamubaza uwamubyaje ninde? Wamubaza uwamubyaje ninde, abana bo bakuru bose. Piku piku. None se Babahozaga. Kandi ikibabaje, ingaruka zabaye, ntubona abo basirikare n'abapolisi bose, aba FPR muri rusange, ko bahungiye abakobwa na ba mama babo bakababyaza abana. Igitangaza, amateka yabaranze n'utwana babyaye natwo tumaze kugeza iyi myaka FPR Inkotanyi itegeka, natwo twabyariye mu rugo, natwo baratubyaza nk'uko ba nyina na bakuru babo na ba nyogokuru babo ko bababyaye. Ni ukuvuga ayo mateka mabi y'amadega yabariye Iyo inyuma. bazaga y'iminyenga kuri abo bagore, akaba ariko mbivuga, hari uwo bakumiraga ngo wowe uracyari umusirikare muto wibijyamo, cyangwa Bose barakumbanyaga, bose barabakubaza, keretse veni y'Uwiteka. Tuvuge veni y'Uwiteka ibamo abatakubara banabitinya. Wa wundi Barahari. Ugira ubwenge buturuka ku Mana. Ariko nawe babuzaga. Yaba Kongo yaravuye atahungesa umugore, haba no mu Rwanda atarahungesa, agategereza igihe azashakira. Abo ni bake, barahari. Ariko ku rundi ruhande Ariko tuvuga ntumbwire ngo hari tureba umuntu impande wasangaga zose. umusirikare ngo arimo agira ikibazo, umukobwa ngo akajya kugukubita ngo we kuki wataye akazi, ahubwo nawe yabaga aboneyeho akaryo keza. Uvuga ati: Nanjye nigire kuko nanjye ndumva nkuba." None se abirwa Hari n'umwe, mugore umwe cyangwa umukobwa umwe wahurirwagaho n'abasirikare batoya n'abafande barenze umwe. Barenze umwe, n'abayobozi b'inzego zitandukanye zo muri leta. Abo bakobwa bakabahungeta, bakabongerera amahirwe yo kwandura sida, ari byo byago bya Ahubwo nyuma se byabo. Icyo nge nibaza gisa neza n'ibyo uhora uvuga. Abana babyawe n'abakomeye, ruda niyo yazabarengera, naho tutagiye kurahira ngo tubarindire umutekano abo bana, Abo bana tumenye n'abo ari bo, bazanabarurwe mu gihugu, bamenye inkomoko y'ababyeyi babo. Abenshi ntibanabaruye, kuko bamwe batinya kujya kwibaruza, kuko navuga ati: "Njye mama yambwiye ko umuze ari generali." Generali Turagara, Generali Kabarebe.